Umwana w'impumyi yari yicaye iruhande rw'inyubako ica abantu benshi, afite icyapa cyanditseho ngo ndi impumyi nkeneye ubufasha. Mu gakarito yari afite bashyiragamo ubufasha hari harimo uduceri duke cyane tutarenze 500. Hashize umwanya hanyuze umugabo wagendaga yihuta ashingura rwose, ubona ko afite intambwe ndende. Ahageze arahagarara ashyiramo amafaranga 5000 yari afite mu mufuka we, ariko akora ikintu cyahinduye ubuzima uyu mwana w'impumyi. Yafashe cya cyapa cyandikaho amagambo atandukanye n'ayari yanditseho, arangije agishyira ahantu buri wese ari bubashe kubona. Nyuma y'akanya gatoya cya gikarito cya wa mwana cyahise cyuzuramo amafaranga, ku buryo byageze nimugoroba babara bagasanga arenga 100,000. Niyo mafaranga menshi uyu mwana yari abonye kuva igihe yari atangiriye gusaba ubufasha abantu. Niyo mafaranga yari abonye mu munsi umwe. Abantu bakomeje rero basimburana kumufasha, amafaranga ariyongera. Bigeze nimugoroba wa mugabo rero yarongera arahanyura. Wa mwana wari impumyi rero yumva intambwe za wa mugabo, abitekerezaho kabiri. Umurumva umugabo yari afite intambwe zidasanzwe, yagendaga yihuta, kandi urabizi ko umuntu iyo afite ubumuga bwo kutabona, izindi sanse z'umubiri we zose ziba zikora cyane. Uburyo yumvamo birazamuka, uburyo akora ku kintu akabasha kucyitaho cyane birazamuka, izindi sanse zose z'umubiri zirazamuka. 90% by'amakuru tubona mu buzima bwa buri munsi tubihabwa n'iby'amaso abona. Iby'amaso abona nibyo akenshi bigena n'ubuzima tubamo. Umuntu rero ufite ubumuga bwo kutabona, iya 90% we atabasha kubona ayihabwa n'ibindi bice by'umubiri. Ukuntu yumva biba bitandukanye n'iby'umuntu ubona, ukuntu ahumurirwa biba bitandukanye n'iby'umuntu ubona. Ni kimwe rero n'umuntu ufite wenda nk'ukuboko kumwe. Umuntu ufite ukuboko kumwe kuba gufite imbaraga cyane, za mbaraga zagombaga kujya mu kundi kuboko zose ziraza zikajya mu kuboko kumwe afite. Ni ibintu bibaho nyine, hari uburyo umubiri wacu umeze, ku buryo igice kimwe iyo gisinziriye hari ikindi gikanguka kurushaho. Ni ibintu rero bibaho cyane kugira ngo kizibe icyuho. Byageze nimugoroba rero wa mugabo arongera arahanyura, wa mwana w'impumyi yumva intambwe za wa mugabo, arangije arasakuza cyane ati yewe muntu ugenda wihuta, ntugende tutavuganye. Wa mugabo aramwegera, umwana w'impumyi abaza wa mugabo ati kare numvisha unyura hano, nakumvisha intambwe zawe ndazizirikana, na n'ubu ngubu uraje mpita numva ukuntu wateraga intambwe kare, n'ubu ngubu niko urimo kuzitera. Ukigera hano wahagaze ufata icyapa cyanjye, sinzi ibyo wagikoreye, urangije ushyiramo amafaranga mu gikarito. Nyuma yaho nahise mbona abantu baza kumfasha ari benshi, ndibaza ntibyagenze gute ko nyuma yaho uvuye hano ibintu byahise bihinduka, byatewe n'iki? Umugabo aramusubiza ati nta birenze nakoze, uretse guhindura amagambo yari yanditse ku cyapa no gushyira inote 5000 mu gikarito cyawe. Mbere hari handitseho ngo ndi impumyi nimumfashe, njyewe naje nandikaho ngo uyu munsi ni mwiza ku bandi bantu bose babasha kubona, ariko njyewe simbasha kubibona. Uri kumva ikintu yahise ahindura. Isomo ririmo nuko ibyapa byose n'ubundi byavugaga ikintu kimwe. Icya mbere cyavugaga ndi impumyi nimumfashe, icya kabiri kikavuga ngo uyu munsi ni mwiza ariko simbasha kubibona. Byose urumva byenda kuvuga ikintu kimwe, ariko amagambo ya kabiri yazamuye amarangamutima y'abantu kugeza ubwo baha umwana ubufasha atigeze abona kuva yatangira gusabiriza. Itandukaniro rero rihari nuko icyapa cya kabiri cyerekanye abantu ko bo bafite amahirwe akomeye, kuba Imana yarabahaye amaso mazima areba uko babishaka, ariko umwana w'impumyi we akaba atabasha kubona ibyiza bitatse isi nk'uko babishaka. Aha rero harimo isomo rikomeye cyane muri buno buzima rigaragaza ko udakeneye ibintu bihambaye cyane kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke. Kuva uwo munsi umwana w'impumyi ubuzima bwarahindutse, ndetse ubufasha abona bwikuba inshuro nyinshi cyane. Ariko isomo ririmo nuko ntabwo ukeneye ibintu bihambaye kugira ngo ubuzima buhinduke, ukeneye guhindura utuntu duto gusa. Ndi impumyi nimumfashe, uyu munsi ni mwiza ariko simbasha kubibona. Ni amagambo abiri, ni interuro ebyiri, zifite ubu igisobanuro kimwe, ariko imwe irimo guhanga agashya, imwe irimo ubusizi, imwe yarazamuye amarangamutima y'abantu kuruta iya mbere. Mu buzima rero icyo ukeneye kugira ngo uhindure ubuzima ntabwo ari ibintu bihambaye, guhindura utuntu duto gusa bishobora kuguhindura ubuzima. Ushobora gusanga ikibazo atari uko ubuzima bwawe budatera imbere, ahubwo ikibazo uhora mu bintu bimwe. Hari umuhanga wigeze kuvuga ngo umuswa wa mbere kuri iyi si ni wa wundi uhora akora ibintu bimwe mu buryo busa kandi yarangiza akitega ibisubizo bitandukanye. Urafata rimwe ugateranyaho rimwe ukitega gatatu, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Ugafata rimwe ukongera ugateranyaho rimwe ukitega kane, ukitega gatanu, ibyo ntabwo bishoboka. Igihe ushaka kubona gatanu ubwo ufata rimwe ukongeraho kane, ntabwo wongeraho irindi rimwe. Umuswa rero wa mbere ni uhora asubiramo ibintu bimwe bipfa, akongera kandi ateza ibisubizo bitandukanye n'ibya mbere. Iyo ushaka rero kuba wahindura ubuzima ntabwo uba ukeneye ibintu bihambaye, ahubwo guhindura utuntu duto cyane, bishobora guhindura ubuzima, ugahindura uburyo urebamo ibintu. Nababwiye ko atari ikibazo cy'ibyo ubona, ahubwo ni ikibazo cy'uburyo ubirebamo. Iyo uhora urebera ibintu mu ruhande rw'ibibi, ibintu byose bikubera bibi. Guhindura uburyo urebamo ibintu bishobora guhindura ubuzima, guhindura uburyo utekereza bishobora guhindura ubuzima, uburyo utangamo ibintu runaka bishobora guhindura ubuzima. Guhindura utuntu duto gusa, guhindura ibyo utakazaho umwanya wawe, amatwi yawe ni iki kintu cyatwarira umwanya, ibyo byonyine kubihindura bishobora guhindura ubuzima. Guhindura ubuzima, guhindura iby'amaso yawe watakarizaho umwanya, ibyo ureba cyane. Ushobora gusanga ibintu ureba mu masaha yawe agize umunsi ari ibintu bitagufasha gutera imbere, kandi ugahora ubireba buri munsi byakubereye ikiyobyabwenge. Ugasanga nko guhindura ibyo utakazaho umwanya mu kureba, ibyo utakazaho umwanya mu kumva, ibyo byonyine bishobora guhindura ubuzima. Utuntu duto gusa n'ibyo utakazaho umwanya wawe, ibyo utakazaho amafaranga yawe. Hari umuhanga wigeze kuvuga ngo mbwira ibigutwarira umwanya n'ibigutwarira amafaranga, nkubwire umuntu uzaburiwe mu myaka iri imbere. Guhindura ibigutwarira umwanya, guhindura ibigutwarira amafaranga, ubwabyo bishobora guhindura ubuzima. Ntabwo ukeneye rero ibintu bihambaye kugira ngo uhindure ubuzima, ahubwo guhindura utuntu duto gusa, guhindura amafunguro ufata, guhindura isaha ubyukiraho, byonyine guhindura umunsi, guhindura uko umunsi wawe utangira. Niba umunsi wawe watangiraga saa moya ukavuga ati noneho ngiye kujya ngutangira saa 11 ndebe, ubwabyo bishobora guhindura ubuzima bwawe. Guhindura ibyo ukora ukibyuka, urugero wenda ukawubyuka noneho ugatangira gukora siporo utarazikoraga, guhindura ibyo urya ukavuga ati wenda ngiye kongera igipimo cy'amazi mu mubiri wanjye. Guhindura utuntu duto duto nk'amafunguro ufata gusa bishobora guhindura ubuzima. Guhindura inshuti, mbwira abantu batanu umarana umwanya munini, nkubwire umuntu uzaburiwe mu myaka 5 iri imbere. Hari n'umuhanga wigeze kubivuga ariko asa naho yabikabirije cyane, avuga ati niba ari wowe urenze abandi mu mwanya urimo, uri mu mwanya utagakwiye kuba urimo. Niba ari wowe rero urenze abandi mu cyumba urimo, uri mu cyumba utagakwiye kuba urimo. Ariko hari n'undi muhanga wamuvuguruje aravuga ati niba koko ari wowe urenze abandi mu cyumba urimo, uri mu cyumba utagakwiriye kuba urimo. Niba koko ari wowe urenze abandi mu bapampe muri kumwe, uri mu bapampe batarimo. Mu kigare niba ari wowe barenze, uri mu kigare kitari cyo. Ashaka kugaragaza ko ugomba kubana n'abantu bakurenze ukabigiraho. Ntabwo ushobora gukura cyangwa se ngo uzamuke udafite umuntu wigiraho. Iyo urenze abandi rero uhora ari we wa mbere, ntabwo ukura, nta challenge ubona. Niyo mpamvu rero biba bisaba kubona abandi bantu bakurenzeho kugira ngo nawe ubashe kuzamuka. Undi muhanga nawe aravuga ati ni byiza ariko kubana n'abantu bagufasha kuzamuka, abantu bagusunika, abantu wigiraho, ariko nanone ugomba guha ikaze ba bantu ugomba kwigisha. Ugomba guha ikaze abantu bari munsi yawe, kubera ko mu buzima twiga nk'uko twigisha. Mu buzima rero ushobora guhindura byonyine abantu uhindura, abantu ubana nabo, nabyo ubwabyo bikaba byaguhindura ubuzima. Guhindura utuntu duto nk'inshuti zawe, ugahitamo inshuti imizi kuruta uko ugumana inshuti mashami n'amababi, ubwabyo ushobora guhindura ubuzima. Ni kimwe no guhanga udushya, guhindura akantu gato gusa ku byo wari usanzwe utanga, ku byo wari usanganwe, ubwabyo bishobora guhindura ubuzima. Niyo mpamvu rero utuntu dutoya nitwo dukora ikinyuranyo kinini cyane mu buzima. Utuntu duto witaho nitwo dukora ikinyuranyo, n'utuntu duto utitaho nitwo dukora ikinyuranyo. Igitandukanyo rero wagafashe n'uwakubiswe ni utuntu duto cyane. Hari utwo yitaho uwakubiswe atitaho, hari utwo wagafashe yitaho ariko uwakubiswe yirengagiza. Utwo tuntu rero duto gusa nitwo duhindura ubuzima. Utuntu dutoya rero witayeho nitwo dukora ikinyuranyo, n'utuntu duto wirengagije tugakora ikindi kinyuranyo. Tugakora ikindi kinyuranyo. Iyo utabasha rero kwita ku bintu bito, burya n'ibintu binini ntabwo ubasha kubyitaho. Umuntu wubatse umusozi rero ni uwagiye atwara ibuye rimwe rimwe, yitaye nyine kuri utwo tuntu duto nk'ibuye rimwe rimwe, birangira bikoze. Iyo utita ku masegonda n'iminota ntubasha kuyitaho. Iyo utita ku minota, isaha ntabwo wayitaho. Iyo utita ku isaha ntabwo umunsi wawitaho. Iyo utitaye no ku munsi, ukwezi kose kukubera imfabusa cyangwa icyumweru. Utakwita rero ku cyumweru cyangwa ukwezi, umwaka nawo ukakubera ubusa. Ni kimwe n'amafaranga. Amafaranga make utitaho niyo ukenera cyane. Iyo wakubiswe nta yandi ufite, udufaranga tutabasha kwitaho nitwo tukubera ikinyuranyo cy'amafaranga uri bukenere cyane mu minsi iri imbere. Kwita ku tuntu duto, niyo mpamvu witeye ku tuntu duto ibinini nibyo byiyitaho. Uyu mwana rero w'impumyi, ikintu umugabo yamukoreye ni kimwe cyonyine, ni utuntu duto yahinduye. Utuntu duto tumuhindura ubuzima. Reka rero nkushimire wowe twakomeje kubana, ndizera hari isomo ukuye muri kiganiro, kandi nkubwira ukore like, ndetse kandi ubashe no kuba wakora, ubashe no kubajya muri comment utwandikiye nawe igitekerezo cyawe. Turabakunda cyane, ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao, bye bye.